Fungura, fungura. Urambona uretse, urambona. Kanze njye gushaka ndutyaza rwica nawe umusangamo, ndaramuka ngusanga murambona mugore urafungiranye kari agasuzuguramo, urafungiranye shisange turavuye kutambura, ndaje nduzana raruca gusange mibi. Ibigori byanjye byaranarumbye niyo yayo. Nandika bino bigori ndebe ko byakuma. Ko ibijumba byawe nubwo reka bambwiye ko ntazashashamo kawunga, ntawe urasiga. Uzashakamo igikoma. Ibi ntabwo bitera ku buzima bwacu, ariko jyewe umusaruro nkuyemo, mwana we, yewe ibi ngibi ntabwo byazuma vuba pe. Ubundi se ibi bigori mwo gahitamo aho umutindi yanditseho ko ntiriho ubuse abandi barayahinze twahingiye rimwe, none njyewe umusaruro nkuyemo ubu se uyu nguyu uzangeza kuki mwo gahita? Nari nzi ko binumye nabura aho njya gushaka kamwe agakoma ko kunywa, wenda ndabona reka nta kuma. Maze ndeba agafuka, ndebe ko najya kwa Rudomo, ndebe ko yampa agafu k'igikoma. Agafuka ndabona ari kazima, ntacyo kabaye. Ndebe ko najya kwa Rudomo njya gushakayo katameze neza, ariko ndabona kameze neza da, nta kibazo gafite. Ngiye kujya kwa Rudomoro, ngiye kureba ko namwaka ifu y'igikoma. Kajya gushaka ukuntu ajya kureba kwa Rudomo, ndetse yampa agafu k'igikoma ko kunywa. Sampa n'agasuka yamwo agaheka, kuko ntari amafaranga afite, ariko ndabyizeye arakampa pe. Nabonye ari umugabo mwiza, nta kibazo cyiwe. Twarengera nakikinze inzura aho gaheka buriya gutwa umutwe, nkunda tuma twakubwiye wibagirwa no gufunga. Abe nyizeho ndaza ndabanguka, ntabwo yirirwa, ntabwo ntinda. Kanegekeho gakeya kamenyarutse. Ibi ni byabara ba hafi ni wowe koko usigaye unywa inzoga, umupasiteri muzima? Yewe nyagasani, mbega noneho ubwo zizajya gusuka bakisuhuza. Umugore bashaka ibyo birakureba. Ntiyahoze aseka avuga ngo ndarumbije, ubuse we yarumbije gakeya. Yewe ntawe, reka nigende. Abe na gito. Karame Pasite, amahoro. So uzi ko ari gushaka gasha wawe uncitse. Nkawe nkawe ya Pasite nabo barahindutse pe. Akazi ka mu gitondo sha ndagazwe. Noneho ubwo ari ku wa mbere se sha turabona iki? Imbabazi no minsi yo mu kwa mbere nayo yigize kansi gusa ko agenda bifite. Ariko umukaritasi wantwariye Dutiye. Yo. Uzi ko wari uncitse mwana ntabwo na Kamaye nka data. Ntabwo wari. Weekend ndabona warayizihiwe da. Bite shandutiye? Ni sawa boss. Uzi ko wari ucitse neza uteshe sha. Sha, dore amafaranga, dore amafaranga. Komera. Hagenze. Komera cyane. Amahoro. Amakuzi sha yuzuye. Amakuru ni meza. Abanyasamura bacyagusore. Oya. Ari usamura copa. Ndakubona, oya. Ntabwo usoma. Oya, tugiye mu kazi. Ntabwo Tugiye usoma. mu kazi wapi? Mu gitondo? Yego. Wapi kabisa. Ngaho uzikora gushaka agashandutiye. Ngaho se mbwira ibyunguka, dore n'akazi karabuze. Je ikibazo uruje riborute ariko n'umugore ariboroka se urarusha urajya. Sibyo nkora se, sibyo nkora. Mfite ibikoresho Dore, dukiye. umva, ibikoresho birahari kabisa. Je ibikoresho ubu kwagasuzugura kwagasuzugura. Umva, n'umungwari urahari, dore ibikoresho Ibikoresho byose bifite. ndabifite, n'umungwari. Rurakomeye tujye rwice ubu ufite ibikoresho Umva dukiye. ngo ngibi n'amapiki ndayafite aho. Ufite ibikoresho. Zana n'amapiki. Cya ngira turebe. n'umungwari. Tujye ibikoresho ufite. Dore ibikoresho Okay. kabisa, dore, Ndetse uzi ko ibikoresho ufite tugende ujye shaka agasuzugura kandi uzi ko uri umuntu reka nkubwire dutiye. Niba ushaka. Tugende uraje wajya wicara uraje wamugoresha wamugore. Oya, ndarukura nshyiraho urushyashya ahubwo. Tugende ujya ku Ugende hafi se buriya. Gende rero wasaba. Ariko uriya mugore umwiruka, uriya mugore umwirukanye, dore abagore bigize nabi. Ntabwo byabashoboka kubera ko nta mpamvu n'imwe ubwo usuzugura ngo ko nta n'udufasha nawe tujya tugerageza Mbega gusa yambaye ikote. Ahandinganije hari ahantu harandinganije mumumennyeho amazi igihe nzi ko ari hanze ntabyo nabara abana arandinganyije pe wasange ngo hansanga mu nzu waje asange mu nzu ngo anyice arankura he arankura he muze jyewe ari ndavuga kuriya nari nzi ko aryamye hanze nzi ko aryamye hanze aha hantu arandenganyirije cyane ariko nta kibazo haba uwo muntu agiye kuzana ngo yice urugi ntansangamo reka nze nigendere tuzaca imana pe sinzi naho ngarukira reka nze ngenda nta kundi. Yiriwe nyabo. Amakuru nyine Ese mubwiye ko ndeba utarwiyambitse noneho ugiye he? Mbabarira, mbabarira, mbabarira we. Ubu se nakubwira ngo ngiye None se ugiye he? Aho ngiye ntawe nzi. Ari ni ukugenda gutya nyine gusa. Ubwo se igihe mfite ikibazo mu kanya mpuye n'umugabo wawe ariho afite amacupa mu ntoki y'inzoga agenda anywa none Murahuye? nawe urarwiyambitse. Murahuye? Turahuye. Muhuriye hehe? Muhuye muri uriya muhanda Ye azamuka. baba we umbabarire umbwire ahantu ace tudahura. Ntabwo muhura dore yanyuze muri uriya muhanda. Yazamutse? Yazamutse. Ikibazo ubwo ntiduhure ariko duhuye. Baba we nyamu yanyica. None se ikibazo ufite ni iki? Bisi byihorera ko nyamu mbabarira wimbaza sinabona ahantu Ese aka bihera. gasharupe ko wakaguriye he ko ndeba? Aka gasharupe ngatabuye niruka. Nirukaga gacakaga byabara abandi. Ubwo uzi ko rero wambaye isharupe. Ni sharupe bi. Reka dore n'umupira Ye baba, ye baba nyamundu we. Ariko nta kibazo ndakwifurika nibunyiriraho none se ubundi bigenze gute ngateruye nzi None ko ari amaherezo sharupe. yawe ni ayahe? Nkanjye ntabwo nyazi. Sinyazi. Wahoze useka. Oya mbabarira. Ye baba, ye baba, umugabo Nyamu wawe. mbabarira ni ukuri niba nanagusetse mbabarira kuko ibyanjye satani yabyivanzemo yabiduvanze yewe nyamundu we ibyanjye satani yabivanze pe yabivanze. Birakomeye byanyu. Byihorere. Mwahoze mubwiriza abantu ngo nibihane mubabuza kunywa inzoga none nimwe musigaye muzinywa umugabo aragiye iwawe aragenda atembana amacupa iki n'iki ese ugiye kwiriya botike mvuyeho nabura kumuzana akandi gacupa ara- Oya wa agacupa se turi kuvuga rumwe ese ubundi inzoga yarasanzwe azinywa ahubwo se nyamundu hano bacuzamo inzoga. Mbonye ibintu byose birimo n'amayoga byose. Barazifite nta kibazo nyamundu reka nigendere ntabwo nabona ibyanjye ni birebire ndagiye. Oya umva se mbanze nkubaze. Ariko nyamundu wagiye Oya, ni umbabariye ukuri, wambabariye ibyanyu wambabariye. birasekeje, ibyanyu birababaje. Nyine numva nyine bisekeje nyine. Wahoze unyishima hejuru ngaho nawe nyine Oya genda. ni ukuri ntabwo nakwishimye hejuru nyamundu ni ukuri mbabariye. Oya ngaho Mbabarira. genda, genda nawe mwasengere nimubahamagare namwe babasengere. Mbabarira nyamundu. Mubahamagare namwe babasengere. Mbabarira mbabarira mubyeyi Ahubwo rwose. Oya winyerereza winyerereza Njye winyerereza. ndumva ibintu byanyu bisekeje. Birasekeje nyine None urumva nyine njye bisekeje. hejuru ushize. Disi ako nyambo Ubushize wambabariye ko. wanyishimije uvuga ngo ndiho ndahiga umugabo. Disi None se mbwira. noneho ko umugabo wawe noneho mugiye gutandukana hejuru y'amayoga kandi byarikaga ngo muriho murabwiriza Disi abantu. mbabarira none se nyambo basi mbabarira nana yagusetse ngirira neza iryo munsi mbabarire rwose kuko ndumva najagaraye rwose mbabarira ye baba we nyamuntu we ye baba we. Oya, genda n'ubundi ndabona ibyanyu bitazoroha birababaje ni ukuri kw'Imana mbega agahinda.